Umva mwana wa data na mama, mwari utuje utemba itoto, umwe warinze ubusugi shenge, iyi nkera iri aho ubu ni iyawe. Umva mwana warezwe neza, ugatozwa gusenga no kuririmba, waririmba tugasusuruka, n'ijuru ryose rikishima, iyi nkera iri aho ubu ni iyawe. Nibutse rya joro mwana wa mama, ubwo wicazaga ababyeyi, uti mfite ijambo maranye iminsi, naribwiwe na Nsengiyumva Shadaraka yuko ankunda cyane ashaka ko twabana iminsi dushigaje kubaho ku isi. Uti nakomeje kubyereka Imana, iranyemerera ntiyanyima uwo mugisha, n'urukundo ruguma ruza, ubwo nanjye mfata icyemezo, mwemerera urukundo ruzira gusaza. Icyo gisubizo Nsengiyumva Shadaraka akibonye, ashima yumvise gusenga kwe, ahita yegeranya umuryango, ati nimunyereke iyo mu batambyi, musabire uwo mwari mwiza witwa Uwamahoro Alice Yogahirwa. Umva Nsengiyumva Shadaraka mwana wacu, ubu twakwakiriye mu muryango, gufata neza umufasha wawe sibyo twakwirirwa tugutoza, ababyeyi bawe baragutoje, na pasiteri yashyizeho ake, n'Umwuka Wera yakoze cyane. Umva Uwamahoro Alice mwana wa mama, dore uvuye mu mfura z'abatambyi, ugiye mu mfura z'i Rwanda, ntuzate ubupfura. Za mpanuro nziza cyane mama yajyaga guha numva, ntuzazite kure yawe. Yajyaga agira ati burya urugo rwiza mwana wanjye, burya rwubakwa no gusenga no kubaha Imana, ukagandukira umutware cyane kandi ukubaha abantu bose. Ariko se Alice mukuru wanjye, ko usize njyenyine ukaba ugiye, ka kabombo wajyaga ungurira, ka kabiswi wajyaga unzanira, ka gashyushyu wajyaga unywesha, urabona nzabikorerwa nande? Ariko genda niko bigenda, na nyogosenge yari umwari, uzajye wibuka kudusura ababyeyi bawe batarahogora. Tubifurije urugo ruhire, muzabyare hungu na kobwa, muzatunge mutunganirwe, muzahoze amata ku ruhimbi, Uwiteka azabane namwe. Yari umusizi usiga bagasigara basiganuza, umwana wo mu batambyi Umugeni Scovia Nadege. Murakoze. Muntize.